Twongeye kubaramutsa bakunzi ba Mpumuriza TV. Tubahaye ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana ry'ihumure. Uyu munsi twongeye kuba hamwe n'umushumba mukozi w'Imana akuzaniye indi nkuru y'ihumure matwi yawe nyuma y'ibyo bibazo hejuru y'izo ntambara, ayo makuba n'ibyago. Hari icyo Imana yamuhaye kongera kukubwira kugira ngo wongere ugire imbaraga muri uru rugendo, we warucitse intege, we warurushye, waruremerewe. Nagusabaga ngo ufate umwanya utege amatwi iyi nyigisho, uraza guhembuka mu izina rya Yesu. Mushumba, tuguhaye ikaze, ni karibu. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Ndamusenga Imana maze dutangire ibyo Imana yaduhaye guha abantu bayo. Mana, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, ushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye ngo twongere tuganire n'ubwoko bwawe. Urabizi ko ibyo mvuga n'ibyo umpaye kuvuga njyenyine ntacyo nashobora, yewe icyo navuga utakimpaye cyaba ari amagambo nk'ayandi yose, ariko iryo ni ijambo wampaye. Ndasenze kugira ngo rifashe imitima y'abagiye kuryumva, ribahumurize. Abakwiye guhumurizwa, rihugura, abakwiye guhugurwa. Mwamutwiteho rwose. Ndagushimiye kumbashisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umubwiriza. Igitabo cy'umubwiriza ni igitabo kimwe muri bitatu bya Salomo, kuko yanditse indirimbo za Salomo, yandika imigani, yandika n'umubwiriza. Ndagira ngo rero dusome umubwiriza igice cya 12, umurongo wa 13 n'uwa 14. Harimo ijambo Imana yampaye rinyuzuye rwose kugira ngo ndibaganirize. Umubwiriza 12, umurongo wa 13 n'uwa 14. Iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe. Wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Kuko Imana izazana umurimo wose mu manza, n'igishwe cyose ari icyiza cyangwa ikibi. Imana dufashe cyane. Bene Data, duteze amatwi ijambo ry'Imana uyu munsi. Ijambo nkuze ni irindi rivuga ngo imirimo yose, ikintu cyose, twibuke ko hari urubanza. Kandi mu rubanza habonekamo burya uregwa n'urega n'abashinja cyangwa abashinjura, ari bo mu yindi nyito bita abagabo. Aho muzi ko aboneka ku mpande zombi, uruhande rw'urega abafite abantu bamufasha gushinja, uruhande rw'uregwa abafite abantu bo kumushinjura. Ibyo bintu mu rubanza ntibishobora kubura, abo bantu bombi ntibashobora kubura. Ariko twibukiranye ko hari umugani njya numva baca ngo ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana. Iri jambo kuvuga ngo umwe aba yigiza nkana bishatse kuvuga yuko burya buri wese aba afite ukuri mu mutima we, aba afite ukuri. Urega urumva afite ukuri kuko bamuteye kujya kurega, afite ibyo agira ngo aharanire. Uregwa nawe nubwo yahakana akagira n'abamushinjura, ariko umutima we ubuze ukuri. Niho iri jambo ryaturutse rivuga ngo uburyo umwe aba yigiza nkana. Mu by'ukuri bene Data, urubanza iyo ugiye kugenza usanga urubanza ni ngombwa. Urubanza ni ngombwa turetse n'urunguru turindiriye ruzabera imbere y'intebe y'imanza mu ijuru, ariko ubona urubanza ari ngombwa. Kuko hariho abantu bahemukirana, ukabona umuntu yabuze umurengera, hariho umuntu ukubabaza, ukumva abuze umuntu waguhorera cyangwa se wakurenganura. Rero urubanza ni ngombwa. Mu itangiriro mu gice cya 18, umurongo wa 20 kugeza ku 21, tuhasanga ijambo rivuga ngo ubwo gutaka kw'abari i Sodomu n'i Gomora kwabaye kwinshi, kandi ikirego cyabo kikaba cyageze imbere yanjye, ndamanuka ndebe. Iryo jambo ndamanuka ndebe, uwo murongo urahaboneka, uwo murongo urahari, urimo iryo jambo ndamanuka ndebe. Iri jambo kumanuka ku bantu wenda bakuru, ariko n'ubu biracyabaho mu nkiko, hari ibyo bita desante, kumanuka bakajya kuri tere aho ikibazo kiri, aho ikiburanwa kiri. Ugasanga rwose urukiko rwahagurutse, rwagiye ku kibazo, kuri tere ikibazo kiri, rugiye kureba uwareze n'ibyo yeregeye,
no kureba uburyo byaregerwa ukagenda ukanyurukareba ibintu ibyo bintu byakundaga kubaho abantu baburana imbago kurengererana umwe yarengereye undi nuko urukiko rukazamanuka rwajyayo rwagira umugisha tugasanga uwabatereye imbago aracyariho uwabashingiye imbago aracyariho bakagenda bakareba uwo munsi bavoye babirangirije aho urukiko rugasubira rukazagira rukazatangaza imyanzuro ariko babirangirije aho ngaho n'Imana rero nuko nguko n'Imana nayo aha munyumve neza nimva ngo igimanuka ikareba si yo yuko ibana natwe si nayo yuko iba muri twebwe oya ariko ijambo kumanuka bisobanura ngo igihe yohereza intumwa zayo zikaza atari ukwibuye kandi kumenya ukuri ibi nakureba ko nta gihishwa kuko ijambo ry'Imana turubwira Zaburi ya 84 umurongo waho wa 8 uwo murongo uravuga ngo umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana Siyoni mwene data mushiki wanjye ndagira ngo nguhumurize nkubwira ko ibyawe biri imbere y'Imana kaba ari akarengane ugirirwa kwaba ari ugutotezwa ugirirwa kubabazwa ubabazwa ibyawe biri imbere y'Imana kandi si we wenyine n'ukurenganya nawe ibyo biri imbere y'Imana ntacyo na kimwe twashobora guhisha imbere y'Imana ntacyo twahisha rwose nagerageje kwegeranya ahantu hakeya hamwe na hamwe mu bibazo yagiye imanukamo kandi ubona bigoranye pe munsi umwe yaramanutse mu kibazo cya Mose bamusebeje icyo gihe yasebejwe na Miriyamu na Roni baramusebye ngo yarongoye umugore w'umunyamahangakazi icyo gihe yaramanutse tubisanga mu kubara igice cya 12 yiramanuka igikemura kandi mu buryo bukomeye kandi nabi yaragiye ibaza Miriyamu ngo uriko Miriyamu izi nkuru wagiye kuzishyushya uzikwirakwiza hirya no hino ntabwo muzi yuko uyu nguyu murimo gusebya tuvuga nimbona nkubone tukavuga n'amaso ku yandi umunwa ku wundi byari bishatse kuvuga iki rero Imana ishatse kuvuga ko iyaba yarabigaye ubwayo yagomba kubirangiriza aho ejo aho babonanira ku musozi wa Sinayi bivuga iki mu gihe cyacu birasobanuye ngo ntukavuge umuntu ngo umusebye umucire urubanza kuko we n'Imana ubwo wabonana barabyirangiriza bafite aho babirangiriza yaramanutse mu kibazo cye nanone ndavuga cya Mose cyagiye hagurukiwe na bene kura tubisanga mu kubara igice cya 16 muzi ko bamuhagurukiye bene kura na Datani na Biramu n'abandi bantu bitwaga ngo ni ibimenywa bose 250 baramuhagurukira pe baramurwanya si wowe wira wenyine iyo kanzu wambara y'umweru natwe twayambara ubutambyi twabukora mbese baramugora cyane nanone ramanuka uko yikimura murakuzwa yikimuye yaragiye ihagara hagati y'uruhande yabari ku ruhande rwa Mose n'abandi bamurwanya ibwira Mose mubwira iteraniro ryose mutara kurwanyije ajye mu ruhande rw'abahangaha kubera icyo ngiye kurimbura abantu uwo munsi ndakubwiza ukuri ko ubutaka bwarasamye bene kura bene Datani bene Abiramu n'abandi 250 imyongo bose burabamira kuva icyo gihe hahimbwe Zaburi yitwa iya bene kura isubira mu magambo nk'ayo ngayo y'ibyabaye ku gihe cy'umukozi w'Imana Mose yongeye kumanuka kandi mu gihe cya Yobu bene data ndababwira aya magambo ngo mwumve ko hari ahantu rwose bikwiye kumanuka pe hari situasiyo ugeramo kumva niyikwiriye kuza haleluya kandi ndayihendahenda ngo nimara kwigisha izi nyigisho imanuke mu gihe cya Yobu yagiraga inshuti murabizi eshatu uwitwa Zofari uwitwa Birudadi na Birudadi Zofari reka mbarebe mbabarire mbarebe izina ry'uwa gatatu ribaye ngiri nyinshi gatoya
Yobu igice cyaho cyambere Zofari na Irifazi pardon Irifazi Zofari na Bildadi izi nshuti za Yobu uko ari eshatu zari ziyobowe na Irifazi uyu nguyu noneho bamurwanya bavuga yuko uburwayi bwe gupfusha abana kwe ngo ari inkoni y'Imana ngo ari Imana imukubise zibimpaka ndende yubaka isobanura bikanga yajya ari kwisobanura bakamwimira makanya bakamwimira ijambo Irifazi akavuga Birudada akavuga Zofari akavuga basimburana yaboneka tukita ati mwampaye akanya nka kicyumvuga aho ngaho ati ceceka tuguhure bamuhati ibibazo bamuhati ibintu by'inama n'impuguro nyinshi ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo umunsi umbwira manuka haleluya mu gice cya 37 iramurukira musura ubwe yobu niwe mvuga niwe no mu gice cya 42 iramanuka ijya kwa Irifazi sasa tuhasome mwumve yobu ibice 42 umurongo waho nibura wa 8 buri buduheraho cyangwa wa 7 ni ukuwiteka amaze kubwira yobu ayo magambo witeka bwira Irifazi w'umutemana ati burakari bwanjye burakubyukiye wowe na bagenzi bawe kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nk'uko umugaragu wanjye yobu yagenje nuko uri umwishakira ibimasa 7 n'amapfizi y'intama 7 maze musanga umugaragu wanjye yobu nitambira igitambo cyoswa kandi umugaragu wanjye yobu azabasabira kuko ariwe nemera kugira ngo ntabagenzereza nk'uko ubupfapfa bwanyu buri kuko mutavuze ibyanjye bitunganye nk'uko umugaragu wanjye yobu yagenje nuko Irifazi w'umutemani na Bildadi w'umushuhi na Zofari w'umunyamati baragenda bagenza uko Uwiteka yabategetse maze Uwiteka yemerera yobu Imana ishimwe bene data bakundwa ni ukuri hari ahantu ugeze hari ahantu uhagaze mushiki wanjye mwene data umugabo cyangwa umugore umusore cyangwa inkumi umupfakazi impfubyi hari ahantu ugeze hakwiriye ko Imana yamanuka inyumvire ndi umukozi wayo maze aya magambo ni mukubwira yeherekeresha ibitangazo n'ibimenyetso nawe imanuke haleluya nawe imanuke imanuke ize mu byawe bose nawe imana imanuke nk'uko ubona mu kimoro rwose yarabanje amuganiriza ubwe imaze kumuganiriza ijya kwa Irifazi na bagenzi be irabakabukira irabakangara umwami adufashe cyane yongeye kumuntu kandi mu gihe cya Petero na Yohana mu gice cya 4 cy'ibyakozwe n'intumwa kiriya gihe bari bakoze igitangaza cyo gukiza uwari wabanaga n'ubumuga wahoraga ku irembo ry'itora ryiza ku rusengero bamaze kumukiza rero abanyamadini b'icyo gihe barahaguruka murimo umuntu adutwara abantu iki gitangaza cyari cyatumye abantu benshi bakizwa bava mu madini basengeragamo baza mu ryo torero rya Kristo Yesu ryarimo Petero nyina na Yohana maze induru ziravuga rwose biracika ko abantu bamaze abayoboke bari bafungarega bafunze maze Imana iramanuka ikoreshaga mariyeri bene data ikoreshaga mariyeri arakirangiza yavuze amagambo akomeye yaravuze ngo umva mwabacamanza banyarukiko mwese mwicaye aha ngaha ibintu by'abagabo nimushaka mubyitondere dore impamvu mukwiye kubyitondera mu minsi yashyize kwa dukubitwa Yuda turamukubita turamwica abari abayoboke be hariho mucyumva nyuma yaho hadukubitwa Teuda turamukubita turamufunga turamwica wongeye kumva hari uvuga ko ari uwe ejo bundi aha ngaha haza Yesu yumwumva muzima urebe abaye muzi urupfu yapfuye barahamba barahuma birarangira ejo bundi abe bati yazutse ubu niyo nkuru iri hanze aha ngaha ko yazutse n'ibigihe twakubitiye abantu n'ibigihe twafungiye abantu ntabwo urimo kunanirwa ngo wacike intege mwitonde mutabona ko murwanya Imana ibi bintu niba ari iby'abantu bizimaraho birangire ariko niba ari iby'Imana ntabwo muzabirwanya ngo mubirangize nshuti za Kristo Yesu aha ngaha Imana yaratabaye iramanuka saho gusa mu gice cya 12 cy'ibyakozwe n'intumwa tubona Petero afungwa na Herode amurenganyije ngo yari afite kurenganya abantu b'Imana amaze gufunga abatari bakiye no kubica ari byo ngo ariyo yiza afata na Petero cyane kuko yari abonye ibinezeza abayuda
uwo munezeza abantu nawe ni ukumwitondera n'ubizi kandi niwo mwuka uriho umuntu ukora ngo anezeze abantu umuntu ugasanga arakora nk'intumwa y'abantu nk'uwatumwe n'abantu ibyo kuri byose bikaba uri ukunezeza abantu gusa nyamara Imana ihagurukiye umurimo wayo biratubwira ngo uwo munsi Herode yamufashe abitorero bafata umwanya wo gusengera umukozi w'Imana baramusengeye Imana iratabara iramubohora n'injoro mu gicuku abasirikare mu murinzi bose ntibamenye ibyabaye iramubohora umusubiza bamusengeraga si icyo gusa yakoze yahise igenda ifata Herode imutsinda ahantu yagiye yahunge witwa Kayisari ajuga inyo yicaye mu ntebe yarafashe ijambo yishyira hejuru ntibibaha Imana uwo mwanya bagiye kubona inyo zirajagata mu ntebe yicayemo Imana yacu abantu bayikinca batazi yari yahari rero bene data n'ubu hari ibikwiriye kuyimanura n'ubu hari ibikwiye kuyimanura mu by'ukuri mu ngo hagati y'abashakanye harimo ibikwiye kuyimanura Abraham ugize agira ikibazo na Sara tubisanga mu itangiriro mu gice cya 16 mu 15 itangira 16 mu 5 kugera 12 bagirana ikibazo gikomeye ngo cy'uko Hagara atwite umukecuru arasakuza arasizura atwite kagucira urubanza none ibintu mu kunkorera kandi muzwa rero mushingiye iki kintu cyahurukije Imana rero iramanuka iragikemura nyamara iragikemura ibwira Hagari wari wahunze iti humura uyu mwana utwite n'abazavuka nawe ni umuhungu wabura mukanza mu mugisha no mu gice cya 21 ye cyitangiriro ku 8 Sara yongeye guteza ikibazo avuga ngo abura munasende mu icuriki ngo n'umuhungu wayo biramugora abura mu kubishyira mu bikorwa kandi umunsi mukuru yari arimo wari uwo gucutsa ahubwo Isaka iyo tunagiye guhuza iyo minsi mikuru yombi gucutsa no gusenda biramucanga ngo yunamye yibutse umutwe Imana mukuru iti mva ibyo kubwira nibyo musende koko ariko Imana ica hirya ijya guhura na Hagari igana no kujya uyu mwana Imana dufashe cyane ndetse imuha n'amazi kandi yari yamushiranye n'impamba yashize yari Imana si nk'abantu hagati y'abashakanye harimo ibibazo byinshi ni ukuri mu ngo harimo ibibazo byinshi kandi ni igikomeye cyo mu ngo ibyo mu ngo ni amabanga burya ibyo mu ngo ni amabanga hagati y'umugabo n'umugore icyo mubona ubu ngubu si icyo bapfuye murabona amakimbirane murumva induru murumva intambara gusaba gatanya murumva imiryango yaragiye kubunga byaranze ariko urafite ikintu bapfa cya mbere cyatangiye ari cyo muzi w'ibintu byose kandi ntabwo mukizi icyo uri mutazi icyo gikwiye kumanura Imana muri uru rugo ikamanuka igacurubanza mu kazi hagati y'umukozi n'umukoresha harimo ikibazo umukoresha hari uwo ashaka kugusimbuza cyangwa yanabikoze yabigezeho umukoresha hari abakozi ashaka kuzanamo arumva yazana abantu b'inshuti zi bene wabo se ibyo byose bigatuma hari abaharenganira nyamara Imana yamanuka ikabireba bene data usome Yobu igice cya 11 aho ngaho nyine aho ngaho twumva icyo avuga kugira ugendanye no kurenganya no hagati y'umukozi n'umukoresha iyo 11 umurongo wa 10-11 iyo 11 umurongo waho wa 10 kugera ku wa 11 iyo ihisi gakinga ako mu mbabare biri ku murongo wa 7 mbese wabasha kugenzura Imana ukayimenya wabasha kumenya ishobora byose ukarangiza biri hejuru nk'ijuru wabigira ute biri hasi kuruta ikuzimu wabimenya ute urugero rwabyo rusumba isi n'ubugari bwabyo buruta inyanja iyo ihise igakinga igatumira abantu kujya mu rubanza ninde wabasha kuyibuza kuko itayobewe abantu b'ubusa ibona n'ibigoryi mbese yabyirengagiza ibyo byose Imana irabizi iza abantu irabazi iri mu mitima y'abantu irabizi iri mu mitima y'umukoresha wawe irabizi wa mukozi we nawe wa mukozi biri muri wowe irabizi ibyawe byose
nibye mwese rabizi Imana rabizi awayigenzura ariko yinjiye mu cyumba cy'urubanza igakinga igiye mu rubanza ngo nta muntu wahinjira nta muntu wahagenzura nta muntu wahagera kandi nta muntu wayibuza ngo kuko ntiyoba abantu b'ubusa gusa ntiyoba abantu b'ibigurye ntiyoba abangiza ntiyobewe abirwa mu manama baca imigambi mibi ku muntu niba yobewe ntiyoba abagambana ku gihe cya ba Stefano abagabo b'ibigurye babayeho bazi guhimba ibinyoma kandi bakabihimba bigahimbika bakabihimba bigafatika aho bose rero irabamenya reka mvuga iki hagati y'umuntu n'undi hagati yawe n'undi bya bintu mwita ngo rwabuze igica miryango yaraje mutumira inshuti zanyu umwe mbimuze zirebe ibyanyu reka da ngo rwabuze igica usome ijambo ry'Imana twumve igitabo cya mbere cya Samweli 24 igitabo cya mbere cya Samweli ibice 24 umurongo waho wa 12 kugera kwa 13 24 ya Samweli wa mbere umurongo wa 12 n'uwa 13 kandi data dore n'ikinyita cy'umwambaro wawe ndagifite mu ntoki ubwo nagisha ikinyita cy'umwambaro wawe sinkwice nuko umenye kandi urebe ko nta kibi cyangwa urugome bundiho kandi sinagucumuyeho nubwo uhigira ubugingo bwanjye kubukuraho witeka bari buducira urubanza twembi kandi abari we wakumora ariko ubu kwanjye ntikuzagukoraho nkuko umugani w'abakira uvuga ngo ibibi biva mu babi ariko rero ukuboko kwanjye ntikuzagukoraho Imana ishimwe witeka uruduca urubanza rwe twembi niryo jambo nshaka kuvuga ahangaha hagati y'umuntu n'undi rwabuze gica ujye uvuga uti witeka uruduca urubanza twembi bantu byarabananiye babuze uko babigenza kandi ndumva nkuko Imana ambwira ko hari abantu barimo guhura neza neza n'ibintu kuvuga hari ibintu byananiranye ku bantu rwabuze gica ariko witeka aba ari ubacira urubanza mwembi ko muri babiri kandi aruce ntatinde aruce neza ntatinde arurangize neza arutunganye hari abantu bakorewe uburiganya cyangwa ubugambuzi aho hantu hakeneye ko Uwiteka yaza ahantu habaye uburiganya n'ubugambuzi aho hantu Uwiteka akwiye kuhaza akahagoboka hari abantu bariganyije abandi baratangiranye utuntu two gukora bakoze umushinga w'imashini barazigura zo kubaza bashaka fuso yo kubaza imbaho none ubu ngubu imashini yari kuriganije hari abakoze umushinga w'imashini zo kudoda nkura gufatanya rwose rega muri cara murandika murangira muri gusengera none ubu barakuriganije hari umuntu waganije undi umusozi w'ikawa uriho n'ibiraro by'inka aramuriganya hari uwariganyije undi isambu hari uwariganyije undi inzu Yesu we hari uriganye cyane bwinshi ibyo byose biba bikeneye ku Imana imanuka hari umuntu wambura undi amafaranga pe n'ibimenyetso byose akabizimanganya ibyo byose ntibikeneye kubita agira ati yamanuka agaca urubanza hari ababeshye bagasebywa bakabura n'uko bakwisobanura uzi ko hari igihe ubeshyerwa ugasebywa urwurubuga ukabura ukuntu warwisobanura cyangwa warwikuraho ibyo byose ni ibisaba ngo Imana ize imanuke izicurwa urubanza bene data banza mu bantu mu by'imirimo ibyo byose birasaba ku Uwiteka yamanuka umubwiriza gatatu so mu mubwiriza gatatu umurongo wa 13 na 17 umubwiriza gatatu umurongo wa 13 na 17 maze kandi nabonye munsi y'ijuru aho kubona imanza zitabera habayeho ibyaha ahahoze ibyo gukiranuka ibyaha niho byasubiye niko kwibwira mu mutima wanjye nti Imana izacira urubanza abakiranutsi n'abanyabyaha
kuko hariho hazaba igihe cy'ikintu cyose n'umurimo wose Imana dufasha cyane. Aho niho hazaba igihe cy'ikintu cyose n'umurimo wose. Yewe wariganijwe we ukamburwa. Uyu munsi ukaba warashatse ubusobanuro bw'ubuzima. Winjiye mu nkiko cyangwa amategeko usanga waraguzwe pe. Ndashaka kubwira yuko ikintu cyose kizaza mu rubanza. Yewe mwene data wasebejwe ukabeshyerwa ndetse ukabura ikintu wavuga ngo wikureho urwo rubuga bizaza mu rubanza. Uwiteka azakurenganura bizaza mu rubanza. Ni ukuri byinshi bizakemurwa n'urubanza. Dore ko ijambo twasomye haruguru ko ryavuze ngo Imana izazana umurimo wose n'ijambo ryose mu rubanza. Ni urubanza ruzabirangiza rero. Zaburi 58 umurongo wa 11 na 12. Zaburi 58 umurongo wa 11 n'uwa 12 twasome twumve. Zaburi 58 umurongo wa 11 n'uwa 12. Dusome. Umukiranutsi azishima nabona uko guhora. Azogesha ibirenge bye amaraso y'abanyabyaha. Bizatuma abantu bavuga bati ni ukuri hariho ingororano y'abakiranutsi, ni ukuri hariho Imana icira imanza mu isi. Haleluya. Hariho Imana icira imanza mu isi. Umukiranutsi azishima nabona uko guhora kw'Imana. Bizamunezeza. Azavuga ngo uburyo bwose hariho Imana irenganura abarengana. Imana ibirangize mwene data. Imana ibirangize. Kandi nubwo wabura ibyawe muri no minsi bikagenda burundu nkurenganurwe, ariko hariho umunsi urubanza, ikintu cyose kizaza mu rubanza humura. Zaburi ya 72 umurongo wa 1 n'uwa 4. Zaburi ya 72 umurongo wa 1 n'uwa 4 kugera kuwa 4 pardon wa 1 kugera kuwa 4. Uhe umwami guca imanza kwawe, uhe umwana w'umwami kutabera kwawe. Iyo ni Zaburi yanditswe na Salomo. Uhe umwami guca imanza kwawe, uhe umwana w'umwami kutabera kwawe. Azacira abantu bawe imanza zitabera, n'abanyamubabaro bawe azabacira imanza z'ukuri. Guca imanza zitabera kuzatuma imisozi miremire n'imigufi izanira abantu amahoro. Kane, azacira imanza zirengera abanyamubabaro bo mu bantu. Azakiza abana b'abakene. Imana ishimwe. Haleluya. Imana isuku uyu mwuka wo guca imanza zitabera abacamanza. Imana isuku uyu mwuka wo kurenganura abarengana. Imana isuku uyu mwuka mu bacamanza, mu nkiko wo kubabarira abakene n'imfubyi no kugaruza ibyo byose byagiye bihuguzwa. Mwama tugire neza cyane. Yenda gusoza, reka vuge ibintu bitatu biba mu rubanza. Mu rubanza hari ikintu bita guhana, cyo ni icya mbere guhana utsinzwe. Icyo kibaho ari uko urubanza rubaye. Ikintu cya kabiri kibaho ni uguhorera uwarenganye. Icya gatatu kibaho ni ugutanga indishyi zo guhoza cyangwa zo kumara agahinda uwari wararenganijwe yaratwawe ibishyi. Gutegeka kwa kabiri 32 umurongo wa 35 kugera kuwa 36. Gutegeka kwa kabiri ibice 32 umurongo wa 35 kugera kuwa 36. Gutegeka kwa kabiri ibice 32 umurongo wa 35 kugera kuwa 36. Guhora no kwitura ni ibyanjye, ubwo ibirenge byabo bizadandabirana. Umunsi w'ibyago byabo uri bugufi, kuko umunsi w'ibyago byabo uri bugufi, kandi bigiye kubazaho bizatebuka. Kuko Uwiteka azacira urubanza ubwoko bwe, azababarira abagaragu be, nabona yuko amaboko yabo ashize, kandi ko hatagira usigaye w'imbata cyangwa umudendezo. Imana dufashe cyane. Uwiteka azaca imanza bene data z'abantu be, ahore ahane arengana abarengana, kandi asubiza abarenganijwe ibyabo. Icyo nkundira uyu mucamanza rero ngana ku musozo, icyo nkundira uyu mucamanza uyu witwa Yesu Kristo, Imana Data twese se bafatanya guciza imanza, we ntabwo
ajya cimanza z'ibyo yiretswe ntaga cimanza z'ibyo bwiwe ngo bamwirike batahanaha dekadata we imanza ze azicisha gukiranuka n'ubwenge bw'umwuka Yesaya 11 umurongo wa kabiri kugera ku wa kane Yesaya 11 kabiri kane umwuka w'Uwiteka azaba kuri we umwuka w'ubwenge n'ubuhanga umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha azanezwa no kubaha Uwiteka ntace imanza z'ibyo yiritswe gusa kandi ntazumva urw'umwe ahubwo azacira abakene imanza zitabera n'abagwaniza bo mu isi azabategekesha ukuri kandi si azayikubitisha inkoni yo mu kanwa ke n'abanyabyaha bicisha umwuka unyura mu minwa ye gukiranuka kuzaba umushumi akengeza kandi umuravu uzaba umushumi wo mu rukenyero rwe Imana ishimwe haleluya nguyu mucamanza mwiza utabera imanza ca ntabwo usaba ngo bumubwire ntabwo usaba ngo bumubwire oya ntabwo yirwe yandikira utu message n'abantu tubugambanye n'uburiganya ntabwo arya ruswa ntaganya yakira indamu oya bikindi kandi ntabwo abwirwa ngo abantu bahagurukiye bamureba ari nimugoroba bamuganirize ibyo azahera abacimanza oya afite umwuka w'Uwiteka uwo kuri we w'ubwenge umushoboza kurengana uburengana no gucira impfubyi imanza nsoza yewe mwene data we wariganyije mwene so menya ko hari urubanza imbere hari urubanza haba muri ubu buzima tukiriho cyangwa se igihe kimaze kigeze ariko hari urubanza yewe uwo warenganyije umuntu hari urubanza none cyangwa kera ariko rurahari yewe uwo wabeshyeye undi ukamusebya imbere hari urubanza ushobora kuba waramusebeje ugambiriye kugira ngo ubukwe bwe bupfe ushobora kuba waramusebeje kugira ngo urugo rwe rusenyuke ushobora kuba waramusebeje kugira ngo umuho umuratishe cyangwa se umuvutse umwanya runaka yagomba guhabwa ushobora kuba waramuvuze umusebya ku nyungu zawe ngo ibyongukamo icyo urugamije cyose ndi hano imbere y'Imana n'imbere yawe kugira ngo hari urubanza yewe mugore nawe mugabo muri mwe harimo kunanirana umwe yananiye undi kuko mwitana baba mwana ibyo byose nibituma hazaza iki urubanza nimwumve bwoko bw'Imana hazaza urubanza Ezekiyeli igice cya karindwi niho nsoreje umurongo wa gatatu n'uwa kane Ezekiyeli karindwi umurongo wa gatatu n'uwa kane iyo magambo nsoreje kunyabwira mwebwe mwese abari bakurikije ijambo ry'Imana noneho amaherezo akugezeho ngiye kuguteza uburakari bwanjye gucira urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe kandi nzakugaruraho ibizira byawe byose ijisho ryanjye ntirizakureba neza kandi sinzakugirira ibambe ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe kandi ibizira byawe bizakubonekaho uzamenya yuko ari Uwiteka Imana dufashe yewe muntu watambutse mu nama zitandukanye uvugwaho ubusambanyi ubuhakana batimuza n'ibipimo urabishaka ariko birimo uburiganya Imana igiye gushyira ahagaragara ibyo byose abantu babeshye ibintu byose abantu babeshye babeshye abandi ababeshye abandi abasibije abandi Uwiteka yambwiye nkubwira amagambo ngo biraje byose bijya ahagaragara hari ibintu bigiye gusambuka hari umuntu ugiye guhuha utwikurura ibintu bitwikiriye kugira ngo ibintu byose bijye ahabona icyo kandi Uwiteka azabikora kuko n'urubanza rwegereje n'urubanza ruregereje bene data bajya mu dusenga Imana iri jambo riguhumuriza mwene data wabeshyiwe wariganijwe ariko nawe uri guhwiturira ukangurira mwene data wariganije cyangwa wabeshyiye abandi wagambanye Imana ikugirire neza Mana data wa twese turi mu ijuru ndagushimiye ushimiye ijambo ryawe wampaye
nanjye nditanze nk'uko wari impaye ntarigabanyije ntaryongereye ibyo umwuka yampaye kuvuga ndabitanze nawe rero urikize ijambo ryawe Kristo kugira ngo risohoze icyarizanye icyo waritumye kandi umugambi wawe muri ryo ugereho rwose ndagushimiye ko uri Imana imenye imitima y'abantu ukamenya uburiganya bw'abantu n'ubwenge bw'abantu bubi ukamenya inzira zabo nta gishwe cyabo na kimwe biri imbere yo nk'ibyambaye ubusa rero utunganye kwiye gutungana uhoza bukwiriye guhoza uhana bukwiye guhana uhorera bukwiye guhorera ndagushimiye kuri Imana imva gusenga kandi kugira uzabigenza neza mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu Amen.